amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima amfitiye byinshi mu kiganza ciwe harimo ibyiza gusa binezeza umutima. Shimwe turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana n'abane namwe. Amazina yanjye Nuhorasenga Asteria. Twagiye tubona commentaire zanyu mutubwira ngo tubagarurire Solange umukozi w'Imana, Imana yasize amavuta. Hari byinshi Imana yamushyize ku mutima, reka tumuhereze ikaze hanyuma abitugezeho. Karibu hano kuri Iraviva TV. Murakoze, turabashimiye abantu badukurikirana umunsi ku munsi, badusabye kugaruka kuri TV. Twishimiye kongera kuhagaruka, urugendo rwabaye rurerure ariko Imana yabanye natwe. Dushimiye abantu badukurikirana umunsi ku munsi, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, abantu bose badukurikirana tubasabiye umugisha kandi dukomeje kumvana hamwe ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana twumve ijambo ry'Imana. Mana data wa twese, Imana rubasha, Imana ibasha zose, Imana twabonye, Imana tutumvanya abandi. Ugeze kuri iyi televiziyo ntuhimbazwe, Mana ntutubabarire gukiranirwa, kandi abantu bose bari butwumva aka kanya basabiye umugisha uva i Siyoni. Reka buri umwe wese umwiyereke, ni mu izina rya Yesu. Kandi abantu bari budukurikirane bose Mana ndakwinginze kugira ngo bagirire neza. Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amen. Tujye gusoma amagambo y'Imana aboneka muri Yobu ibice 42, umurongo wa 10 n'uwa 11. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yobu yihana 10. Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka aherako aramwunamura, amukiza ibyaha bye, ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Nuko abavandimwe bose bamusanga n'abashiki be bose n'abari baziranye nawe bose basangira nawe mu nzu ye, baramuririra kandi baramuhumuriza kubw'ibyago Uwiteka yari yaramuteje byose. Umuntu wese amushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izahabu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Dusomye amagambo akomeye aboneka muri Yobu. Yobu yagize ibyago bikomeye. Yobu amaze kugira ibyago bikomeye atekereza no gupfa, ndetse n'umugore wamucikaho, kuko cyane amagambo ya Yobu tuyazi cyane. Imana yamuteje ibyago ndetse imuteza n'ibibembe ku ruhu rwe. Satani yamusabye. Haleluya. Ariko Yobu akomeza kwitwararika ku Mana cyangwa akomeza kubana n'Imana. Haleluya. Yobu akomeza gukiranuka kwe. Yobu ntiyacogora mu gukiranuka, nubwo ibyago byari byamugeze ari byinshi, nubwo abantu bari bamucitse ari benshi, ariko Yobu ntiyava kuwitera. Haleluya. Amina, amina. Oya, hari benshi bari baracitse kuri Yobu, hahandi n'umugore we yamuvuyeho arangije aravuga ngo yewe Yobu, wareka Imana yawe warangiza ukipfi. Haleluya. Oya, birashoboka ko hari ibyago wahuye nabyo bantu bagucikaho ndetse benshi baragushukuza. Haleluya. Ariko igihe kirageze ngo nawe bakobe, kubera yuko Imana igarutse mu ruhande rwa. Haleluya. Oya, Imana igarutse mu ruhande rwa kandi bagiye kuguhereza ibice by'ifeza kubera yuko Imana itegetse mu ruhande rwa. Hari ibyo yirukanye kugira ngo nawe wakire umugisha, hari ibyo ikuyeho kugira ngo nawe wakire umugisha, hari abaje kugusaba imbabazi kugira ngo nawe wongere ubasenge nabo bagira umugisha kubera ko wakiranutse imbere y'Imana. Haleluya. Oya, hari abaje gupfukama imbere yawe nawe basabira umugisha kubera ko ari uko wizeye Imana, kubera ko ari uko wakiranukiye Imana, kubera yuko utayibangikanyije n'ibigirwamana nk'uko abantu babyifuza. Haleluya. Amen.
wakurikiye Imana ifite imbaraga. Haleluya. Amen. Amen. Amina amina. Amina. Vugira utamina. Amina. Vugira utamina. Amina. Vugira utamina. Zone kotaya la lavo sikamando. Nenene vosase tute. Oya hari ibyo Imana igiye gukora mu ruhande rwawe. Abantu bankurikiranye kuri televiziyo aka kanya. Hari ibyo Imana igiye gukora mu ruhande rwawe. Babandi bari barakuvuye bakugarukire. Hari ibyo Imana igiye gukora mu ruhande rwawe. Babandi bari baravuze ngo nakizimarira ukimarira mu maso yabo. Haleluya. Oya hari ibyo ugiye gukora kugira ngo icecekeshe amagambo y'abantu. Amen. Amen amen. Igiye kubikora. Igiye kubikora. Abanzi bawe bakireba. Igiye kubikora batarapfa kugira ngo babone gutabara kw'Imana mu maso yawe. Amen. Amen amen. Habwo umugisha n'Imana wo nkurikiranye kuri televiziyo. Kandi Imana ikora igitangaza kugira ngo abantu bahindukire mu ruhande rwawe. Kugira ngo babandi bakuvuze uko utari. Bahindukire baza bakubwire ko ari Imana yawe yabanye nawe. Bahindukire baza ubasengere. Bahindukire baza ubahe ubufasha. Bahindukire babandi bavuze ngo ntuzava mu ikode. Bahindukire. Amen. Amen amen. Arabajya guhindukira aka kanya. Kubera ko Imana ikugarutseho bwa kabiri. Kubera yuko Imana ikugarutseho bwa kabiri. Hari abajya gucibwa amande n'Imana kugira ngo ubone kubasengera. Amen. Amen amen. Imana igiye gukora igitangaza. Abantu bakugarukeho kubera ko Imana itegetse. Amen. Amen amen. Habwo umugisha n'Imana. Reka dusenge Imana. Tukwifuriza wowe udukurikiranye kuri televiziyo kugira ngo hagire igitangaza Imana irema. Bari barakuvuye bakugarukire kugira ngo hagire igitangaza Imana irema. Babandi babona guri umunyabyaha babona uri umukiranutsi kubera ko Imana itegetse aka kanya. Mana yacu. Mana data wa twese. Imana yagarutse kuri Yobu bwa kabiri. Natwe turaguhamagaye aka kanya. Bantu bose bankurikiranye kuri televiziyo ndabasengeye masabira umugisha wa Visiyoni kandi Uwiteka reka bari barabanze babagarukeho kubera yuko ariko wagarutse kuri Yobu bakakubona. Mana dusomye amagambo yawe ndetse amagambo meza ugaruka kuri Yobu bwa kabiri bantu bagahindura amagambo nugaruka ku bwoko bwawe budukurikiranye kuri televiziyo. Urakoze kuri Imana ijya yumva gusenga ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen.